Akamaro ka zinc mu mubiri. Umunyu ngugu wa zinc ni kimwe mu binyabutabire umubiri wacu udakenera ku gipimo cyo hejuru, trace element, ariko kuyibura mu mubiri bitera ibibazo. Umunyu ngugu wa zinc ufasha umubiri wa muntu ibintu byinshi binyuranye, muri byo twavuga indwara z'uruhu. Umunyu ngugu wa zinc ufasha umubiri wa muntu ibintu byinshi binyuranye, muri byo twavuga kurinda amaso by'umwihariko iyo umuntu ageze mu za bukuru. Umunyu ngugu wa zinc ufasha umubiri wa muntu ibintu byinshi binyuranye, muri byo twavuga kanseri zitandukanye zifata imyanya myibarukiro. Umunyu ngugu wa zinc ufasha umubiri wa muntu ibintu byinshi binyuranye, muri byo twavuga kongera ubushake bwo kurya. Umunyu ngugu wa zinc ufasha umubiri wa muntu ibintu byinshi binyuranye, muri byo twavuga kurinda umwuma na microbe zinyuranye. Umunyu ngugu wa zinc ufasha umubiri wa muntu ibintu byinshi binyuranye, muri byo twavuga by'umwihariko abagore batwite ndetse n'imikurire y'abana. Muri iki kiganiro tugiye kubaganiriza ku munyu ngugu wa zinc, bityo turamenya icyo imariye umubiri wa muntu, tunamenya ibyago cyangwa ingaruka zo kubura zinc mu mubiri. Muri iki kiganiro turanarebera hamwe ibyago cyangwa ingaruka zo kugira zinc nyinshi irenze igipimo mu mubiri, bityo turaganira ku buryo zinc iboneka. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe icyo umunyu wa zinc imariye umubiri wa muntu. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko ifasha mu kurwanya no kuvura ibishishi byo mu maso ndetse n'indwara y'uruhu izwi nka herpes simplex. Gusa hano ikoreshwa nk'umuti usigwa ku ruhu. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko irinda ubuhumyi buterwa n'izabukuru. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko irinda ubuhumyi buterwa n'izabukuru. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko irinda kanseri ya prostate ku bagabo ndetse ikanongerera ingufu intangangabo. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko ifasha umugore kandi mu gihe cyo gusama kuko ikenerwa cyane. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko irwanya kubura apeti, bityo ni ingenzi kubifuza kongera ibiro. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko kuyifata nk'ibinini bivanzemo na za vitamine bivura umwuma no kubura amaraso. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko irwanya ubwandu bwa microbe zinyuranye cyane cyane umusonga. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko ivura impiswi ku bana bato aho bayihabwa nk'ibinini byo kunywa. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko kuyitera mu mitsi bituma ubushye kimwe n'ibindi bisebe bikira vuba. Ariko nyabuneka mubyumve neza, ibi bikorwa na muganga gusa. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko ibinini banyunguta irimo birwanya indwara zo mu mihogo no mu nkanka. Nk'iyindi myunyu ngugu yose, zinc ifasha umubiri wacu muri byinshi binyuranye, by'umwihariko ni nziza ku bagore batwite kuko ifasha mu ikorwa rya DNA, uturemangingo tw'ingenzi, no ku bana bato ifasha mu mikurire yabo. Reka noneho turebere hamwe ibyago ndetse n'ingaruka zo kubura umunyu ngugu wa zinc mu mubiri. Kubura umunyu ngugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo gukura nabi no kugira amagufa adakomeye. Kubura umunyu ngugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo kugira umuvuduko w'amaraso muke, low blood pressure cyangwa hypotension.
Kubura umunyungugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo kudahumurirwa. Kubura umunyungugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo kutumva icyanga. Kubura umunyungugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo kurwara impiswi. Kubura umunyungugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo gupfuka imisatsi. Kubura umunyungugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo udutomagure twera mu nzara. Kubura umunyungugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo guta ibiro. Kubura umunyungugu wa zinc cyangwa kuyigira ari nke mu mubiri bitera ibibazo byinshi birimo guhorana umunaniro. Reka noneho turebere hamwe ingaruka cyangwa ibyago byo kugira umunyungugu wa zinc nyinshi mu mubiri. Ubusanzwe umunyungugu wa zinc uva mu byo turya ntigiba nyinshi. Icyakora iyo uyifata nk'ibinini cyangwa inshinge ushobora kurenza ibipimo. Bityo iyi niyo mpamvu usabwa buri gihe gukurikiza uko muganga yabigutegetse. Kugira umuriro uhoraho ni imwe mu ngaruka zo kugira umunyungugu wa zinc mwinshi mu mubiri. Inkorora ihoraho ni imwe mu ngaruka zo kugira umunyungugu wa zinc nyinshi mu mubiri. Kuribwa mu gifu buri gihe ni imwe mu ngaruka zo kugira umunyungugu wa zinc nyinshi mu mubiri. Umunaniro mwinshi ni imwe mu ngaruka zo kugira umunyungugu wa zinc nyinshi mu mubiri. Reka noneho turebere hamwe aho umunyungugu wa zinc twawukura. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, gusa iby'ingenzi twavuga ni ibi bikurikira. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko inyama cyane cyane iz'inka. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko inyama cyane cyane iz'inkoko. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko epinari. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko ibihwagari. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko ibyo kurya byo mu mazi. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko ubushaza. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko soya. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko karoti. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko ubunyobwa. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko tangawizi. Uyu munyungugu w'ingenzi tuwusanga mu byo kurya binyuranye, by'umwihariko ingano. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya ahashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kudusobanuza, cyangwa hari icyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangiza inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo.
Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media mukakigezwaho nanjye Nicole Giraneza. Ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.